idatinya ku rugamba rukomeye ntore dakangwa n'indi mitono muri mitingito y'ababisha nduwanesheje umubisha muza kuvogera urwa Gasabo mutambike icumu mu rubavu ndivuga ntindakunesheje ndi umuhungu w'umunyarwanda neje mu kujyana urugamba gutanda karinga Nyanza kwa Rudayi nkabyikabaza rwizihira ngabo sinjye neterezo wanoje kirazira ndi umusore wasizwe kandi akakira Yezu Kristo nk'umwami n'umukiza tugiye gutarama ibi byiza kandi bitunezeza.
afite mikoro mu ntoki mumfashe dukomeye mu mashyi bashimire niko bimeze kandi muyibona ni igitaramo cyacu gitangiye gutyo ni special Christmas by'umwihariko tugiye kubanogera kandi munezerwe nk'uko batangiye babivuga bati Mana dukunda byahebuje tugushimiye ibitangaza udukorera kuba Imana yaraturinze kuva umwaka utangiye cyangwa kuva kuri Noheli yashize cyangwa yo muri 2019 twaba tugeze muri iyi Noheli yo muri 2020 ni ibintu byo gushimirwa cyane niyo mpamvu amajwi yacu by'umwihariko amajwi meza nk'aya ngaya y'abataramyi bacu tugomba kuyatura umukiza maze tukamuramya by'umwihariko. Ubwo rero ndagira ni babwire ni ikaze bashyitsi beza. Murakoze cyane. Yego. Ni byiza ko mbakiriye mu gitaramo kandi amajwi yanyu aranogeye cyane. Ndagira ni wenda zitukwamo nkuru nkuko bisanzwe bivugwa mu Kinyarwanda, umukuru muri mwebwe cyangwa waje barangaje imbere nk'ubahagarariye muri rusange. Ndagira nze kumusaba twibwire namara kutwibwira nasobanurira abadukurikiye ni bande bagiye kudufasha muri uyu munsi muri kino gitaramo cya Noheli. Urakoze kutwakira hano kandi wakoze kwivuga ukivovota. Urakoze cyane. Nagiye ngira nti guma sinzi niba wabyumvise. Nabyumva. Bigaragara ko umutaramyi koko. Yego. Buriya rero uje wivugira Imana bizagufasha kugana inzira yigeraho. Ubwo rero twaje gutaramira abatureba kandi turagushimira ko watumye tubigeraho. Yego. Twaje twitwa Catholic All Stars. Ni izina twagize intego. Yego. Ko turashaka kumurikira abaririmbyi gatolika bakumva amajwi meza kandi bakamamaza inkuru nziza babinyujije mu indirimbo abantu bose bakunda kandi abantu bose bibonamo kandi bakaziririmba neza bose bakazimenya ndetse n'abatari mu idini gatolika bakaba bazikunda n'ababa bazanga tugatuma bazikunda. Yego. Ari abari mu Rwanda ari abari mu ntara zose z'igihugu ari n'abari hanze y'igihugu. Nuko twitwa rero Catholic All Stars. Yego. Kubera ko ntabwo turi korali runaka duturuka henshi ariko nyine twagerageje kwishyira hamwe kubera ubuhanga tugenda tubona muri bagenzi banjye hano kugira nyine ngo noneho twamamaze ibyo bihangano byaba iby'abapadiri by'abandi balayike ariko bazi umuzika mwiza nyarwanda cyane cyane ariko usingiza Imana. Ngabo rero abo turimo. Byiza cyane nk'uko bivuze ni Catholic All Stars nk'uko wenda mu byumva igihe tuba dukurikiwe n'abantu bakuze ni nk'abahanzi cyangwa abahanzi bihurije hamwe b'abakatolike ariko bafata izina ry'inyenyeri. Ni inyenyeri zitandukanye cyangwa inyenyeri zose zihurije hamwe kugira ngo zidufashe kuririmbira abanyarwanda. Ari nabo mbona kugira bivuge neza bavuga ati Rwanda Catholic All Stars. Ndakeka nka ari byo byiza kugira umuntu atandukanye n'abandi bakatolike bahabo mu bindi bihugu. Ni Rwanda Catholic All Stars nibo dutaramanye nabo bagiye kudufasha kugira ngo tuze gususuruka kandi tunogerwe. Ariko icyo ngiye kugusaba ni kimwe kugira ngo na mugenzi wawe na buri wese aze kugenda yivuga izina rye kugira ngo bamenye ese ni bande badutaramiye. Hari ukuntu ushobora gusanga wenda kuri televiziyo ujya kuri kamera igihe umuntu ahinduka ushobora gukeka uti kanaka ni kanaka ariko wenda ugakekeranya niyo uvuga izina urahita umenya ko ari we ubundi ukomeze unogirwe kandi umenye ko ari hano kugira ngo akunezeze uryoherwe n'igitaramo cya Noheli. Reka mbimburire nk'uko nari nabitangiye. Ntabwo nkunda kwivuga cyane kuko urabona imyaka ngezemo imyaka y'abato. Imyaka y'abato rero ubundi ntabwo bivuga. Yego. Kuko nshatse kuvuga nakwambara inkingi ngahaguruka nkitaraka ngo ndi nkubitana icyuma cy'igenzi urwara kurwanyira bukato wambara inkota mu ngoma. Nitwa Ngoboka Siriheke. Yego. Nkaba ndi umuririmbyi. Turakwishimiye cyane. Urakoze cyane. Reka dukome mu mashyi tumushimire. Twakire undi bari kumwe umuri hafi. Murakoze. Nanjye nitwa Intaramirwa Rudakubana Christelle. Nanjye ndi umuririmbyikazi. Ni ikaze nawe. Murakoze cyane. Undi uri hafi ya muzehe. Murakoze cyane. Nanjye nitwa Ishimwe Isimbi Imikiri. Umuririmbyikazi. Umuririmbyikazi nawe muri Rwanda Catholic All Stars. Byiza cyane. Ukurikiye. Murakoze. Nanjye nitwa Uwayezu Epifani.
nanjye ndi umuririmbyikazi. byiza cyane. Nabatugeza no ku bandi bakurikiye waze kugenda nitwa Kamana Jacques Marius ariko ndi mu muziki mba nitwa Marius Bizo. byiza cyane. muri All Star ariko nkaba nkora n'umuziki nanjye ku giti cyanjye. umuvandimwe wicaranye uze kumutiza mikoro kugira ngo ave kubyumva. Yego bagasubize abadukurikiye. Nitwa Donat Niyobuhungiro, ndi muririmbyi n'umucuranzi. Murakoze. undi nawe yakwivuga cyangwa nushaka ko imutiza nawe nta kibazo nubwo afite indi zose ziratuma ijwi irangurura cyane. Yego murakoze. Nanjye nitwa Nshimiyimana Robert, mu muziki mba nitwa Roberto, nanjye ndi umuririmbyi muri Catholic All Stars. Yego byiza cyane rero aba ngaba ni abihereye gutaramira Imana bagakoresha amajwi yabo bakasingiza Uwiteka bagasingiza Yezu by'umwihariko watuvukiye mu kanya gato yaraza kuba tuvukiye no kwizihiza isabukuru. Ngira ngo benshi barabisobanukiwe ariko ni byiza ko tubibamo tukumva bitunejeje. Mu kanya gatoya muraza kumva umwana arira nkuko n'ubundi umwana asanzwe arira, ariko ni nako Yezu yaje kuvukira mu kirugu. Reka mbasabe muze kuturirimbira indirimbo ebyiri. Bwira bari kuri radio Isango Star mukomeza mugubwe neza, namwe tubatuye kino gitaramo aho muri mu mpande zose z'isi, abari kuri radio ndetse na televiziyo Isango Star turi kumwe. Radio na televiziyo turabanogera cyane. Indirimbo ebyiri zikurikiranye kugira ngo dukure abantu mu mbeho cyangwa mu bwigunge, mwumve yuko bari muri Noheli kandi bari kumwe n'abahanzi b'abahanga, abaririmbyi, abahanzi byose hamwe, Rwanda Catholic All Stars. Mbere y'uko tuziririmba ndagira ngo mvuge ko Rwanda Catholic All Stars ntabwo ari twebwe ubona hano gusa. ubu ni ukubera akateye kitwa COVID-19. urabona ko twashyizemo na metero, ahubwo twashyizemo kilometero. ariko ubundi ntabwo ari uko tungana, turi itsinda ry'abantu ritubutse kandi ryishoboye kweri. ngira ngo nk'uko bibonye mu ndirimbo Mani Dukunda ndetse n'izindi bakinye mbere y'uko dutangira n'indirimbo zanyu mwakoze, ngira ngo babonye ko muri benshi kurusha uko muri hano muri studio. Urakoze cyane. Twazamuka n'umuziki kugira abantu baryoherwe bajye mu gitaramo, cyane ko ubu bagakwiye kuba bari hirya no hino bataramiye, ariko kubera COVID bari mu rugo. Ni twebwe rero tugomba kubamara irungu.
kugusenga twe n'abacu bose tuje kugushima nitwe duherutse kugusaba ngo damara uturindire ubuzima warabiduhaye none natwe twaje kukubwira ko twe n'abacu dushimira urakarama bataye umwanzi baje kugushimira wankomereje ukwemera naje kugushimira hafi ubamurize nzakomeza ngushimire niba unagiye ukamenyera igikwiye twaje mana yacu tuje kugusenga twe n'abacu bose tuje kugushima nitwe duherutse kugusaba uduhamara uturindire ubuzima warabiduhaye none natwe twaje kukubwira ko twe n'abacu dushimira urakarama. Byiza cyane ni byiza muri kumva ya majwi meza muri kumva niyo urakomeza kubana nayo arakomeza kukunogera kuva uyu mwanya kugeza isaa 7 ubwo turaba dutaramye dukomeje kukunezeza tugushyira mu mwanya mwiza wo kunogerwa na Noheli by'umwihariko kubera icyago n'icyorezo coronavirus byabaye ngombwa yuko utaba wagiye mu kiliziya utaba wagiye mu rusengero gufatanya n'abandi ariko televiziyo Isango Star irabana nawe ndetse na radio by'umwihariko. Ikindi nagira nti mubwire nabo turaza kuguheza muri kino gitaramo cya Noheli turi kumwe nawe muri kino gitaramo cya Noheli kandi igitekerezo cyawe ndetse no kugira abo wifuriza Noheli umwanya turaza kuguha rero nta handi uri buze guca kuri nimero ya telefone ushobora guca kuri WhatsApp ya 0785532462 aho ngaho rwose niko uri bunyure kugira ngo ubutumwa buze kugera ugeze ku bantu bawe ndetse kandi by'umwihariko uze kubana n'iyi korali turi kumwe. Ikindi kandi ushobora kubasaba n'indirimbo ushaka tukaza kunogerwa kugira ngo uze kwizihirwa kandi unogerwe nawe n'uyu umugoroba. Ikindi kisumbuyeho kandi gishimishije cyane kurushaho nuko iyo ndirimbo ushobora kuba wayitura umuntu kugira ngo aze kunogerwa. Hari benshi bagiye batandukanye cyane abana aho bari hose babwiye ni Noheli nziza harimo Ella na Elisha, papa Ella na papa Elisha mukomeze mugubwe neza cyane ubwo ndaje ngende ngera no kubandi ariko kubanga bw'ibyuma baze kumfasha kugira ngo nimero ya telefone baze kuyigaragaza ubundi dukomeze tunogerwe. Reka nkomeze nganire n'abataramye turi kumwe iburyo n'ibumoso baje ari sibongari kugira ngo babataramire bihagije kandi muze kunogerwa. Icyo nagira musabe bwana Ngoboka ese igitekerezo cyaturutse he kugira ngo muhitemo kuba muri mu makora atandukanye ariko muhure mushinge Rwanda Catholic All Stars? Birumvikana ngira ngo ahari nabikomojeho gato urabona indirimbo gatolika zirakunzwe yego ariko ntizakunze kwamamara cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse no ku mateleviziyo yego tukabona rero iz'abandi bose zagiye zijyaho ariko iza gatolika zikaba nkene hariya ahantu hose rero tuti ko zikunzwe ntibagere aho bazisanga
ntabwo byaba ari byiza kandi aho bazisanga bagomba kuzihasanga ari nziza ziririmbitse neza ziririmbwe n'abantu bafite amajwi meza kandi b'inzobere mu kuririmba nuko rero twishyize hamwe turavuga tuti reka duhere kuzo abantu bakunda uzarebe sinzi niba ukunda kujya mu bitaramo by'abagatolika cyangwa se ukajya mu kiliziya mu misa. Gatolika narabatijwe uzuye rwose ndanakomezwa ndanasezerana byose. Iyo tugeze rero mu gihe cyo gushimira uzarebe ukuntu abantu bose bava hasi reka nkoreshe imvugo igezweho barahaguruka rwose ukabona barahimbawe ariko bagera iwabo bagashakisha za ndirimbo bakazibura. Turashaka rero ko barazajya bazibona ndetse n'abandi bose bakunda. Hari umupasiteri wigeze kuvuga ati iyo numvise indirimbo za Gatolika cyane cyane nk'iriya ivuga ngo wowe rutari rwanjye, hari n'indi nuko ndaza kuyibuka, aravuga ati iramfasha nkayumva nkanezerwa. Turashaka rero ko bazajya bazumva tukaziha intera igana heza, igana nyine kuri ya nyenyeri, abantu bakamurikirwa n'izo ndirimbo. Buro twaratangiye kandi izo twatangije abantu barazikunze rwose. Buro tuzakomeza n'izindi ndetse na ziriya za kera abantu batakiririmba kandi abantu bakuru bazikunda kandi n'abato bagomba kuzimenya kugira ngo bajye baziririmba. Nuko rero igitekerezo cyavutse. Ni ibintu bishimishije kandi binejeje cyane, byabaye mahurirane kandi biranoga kumva ngo Rwanda Catholic All Star kuri Isango Star twese duhuriye kuri iyo nyenyeri. Urumva rero iyo star y'inyenyeri isoza kuri twese iraza gutuma biba byiza cyane. Rero natwe tukaba inyenyeri imurikira rubanda, namwe turabifuriza kuba inyenyeri imurikira rubanda nkatwe. Kandi biragaragara nkurikije uko nagiye ndeba ibijyanye no ku ari byo bita views cyangwa kurebwa cyangwa gukundwa, bigaragaza gukundwa kw'indirimbo. Izi ndirimbo mwagiye mukora, nagiye nakoze ubushakashatsi ndeba kuri YouTube, ndeba n'ahandi hagiye hatandukanye, zarakunzwe cyane. By'umwihariko hano iwacu murabizi yuko abakatolike dukunda kuwamenya, ariko n'andi madini nabo turabamenya kuko hano hajya hatambuka misa kuva corona yaza, misa yagiye itambuka ndetse na kare misa y'igitaramo cya Noheli yatambutse, ndetse n'ejo naho izaba ihari saa 11 kugera saa 1. Ikindi izo ndirimbo twagiye tuzikina kenshi. Umuntu witwa ko ari umukunzi w'Isango Star izi ndirimbo arazizi kandi ziramunogera cyane. Ubu rero turaza kwakira telefone, gusa ntabwo turazakira kano kanya, ahubwo turagenda twakira bumwe mu butumwa, ariko yaba telefone yaba n'ubutumwa byose biraza kuri 078 58 462. Wajya ku nkuta zose za Isango Star, yaba Twitter Isango Star, Facebook Isango Star 91 ibice 5 FM official, ndetse na Instagram ni Isango Star. Aho hose nuhagera washyira ubutumwa cyane kuraza kwasanga n'amafoto ndetse na afishaje y'integuza y'igitaramo cy'uyu mugoroba. Aho hose washyira igitekerezo turaza kuha agaciro igitekerezo cyawe. Kandi ushobora no guca mu gikari wanjye umushakamba Maurice, yaba kuri Facebook, Instagram na Twitter, hose umushakamba Maurice. Nuhagera uraza kuhashyira ubutumwa, ndaza kububona nta kibazo. Ndetse ufite n'igikari cy'iwanjye, warabaye umutoni wakadasohoka kuri ngewe inshuti yakadasohoka ku buryo ugeraho umenye igikari cyanjye, aho nuhagera rwose, nuhagera uhatereka agaseke kari mu butumwa, mukanya ndaza kuhagera nsome bwa butumwa buri muri ako gaseke. None ndagira mbabaze, mu ndirimbo mwagiye muririmba ndetse n'izuba baziho n'indirimbo nk'uko wanabivuze z'abakatolike zisanzwe, ese nta ndirimbo zanyu muteganya cyangwa mufite? Zirahari ariko urabyumva nyine tugomba kugenda dukora imwe ko ntitushobora kuzikora zose icyarimwe. Hari izindi rero ziri abatureba n'abatwumva tubahaye ikintu cyitwa amatsiko, tukanabaha ikintu cyitwa umusogongero, kugira ngo noneho bakomeze bagire iyo nyota, bazakomeze badukurikire. Kandi ndabasezeranya ko ntabwo tuzabasindisha kugira ngo batazashira iroro, ahubwo tuzakomeza tujye tubahereza. Ndetse nashishikariza n'abandi bashobora gukora nkatwe nabo babikore, ko ntabwo twakwikanyiza cyangwa tubyiharire, kandi hari n'abandi babishoboye. Bose bakore nkatwe ariko bagerageza kugana rwa rumuri, iyo nyenyeri.
mbere y'uko tujya ku bijyanye na noheli by'umwihariko ngo tuganire turebe noheli ko iwacu mu cyaro cyangwa mu rugo dusanzwe twizihiza noheli, ndagira ni hari abantu mugomba kwifuriza noheli by'umwihariko nka Rwanda Catholic All Star ubahagarariye ubwaragira abavuga, nyuma yo kubavuga kandi abature n'indirimbo. Izo ndirimbo muhitemo muziririmba nyuma yo kubavuga batuye n'indirimbo, ubundi tuze gukomeza twinjira kuri gahunda ya noheli y'igitaramo cya noheli muri rusange, ari naho turaza kugenda twakira telefone nyuma yaho, ariko twakira telefone ndetse tunasoma ubutumwa. Reka mbanze indirimbo zose n'amajwi dufite n'abaririmbyi dufite ubundi tubikesha Imana, tubanze tubishimira Imana. Yego. Kandi ndetse n'Imana kuko ari yo se wa Yezu Kristo akaba agiye kuvuka mu kanya, nawe tumwifurize ishya n'ihirwe rwose. Imana irabikunda iyo yegeranye natwe. Ahubwo naho mpereye ahandi ngera na burya ikintu cyose kigira inkomoko. Natwe twese uko turi hano dufite ahandi hatumye tugerageza kumurika. Aho rero ni mu makorali dukomokamo. Abo bose uko turirimbana, sinayavuga yose ariyizi. Ariyizi ayo makorali uko nyavuga bose, buri yose ifite uyihagarariye hano. Ndabifuriza noheli nziza, nkabifuriza cyane cyane noheli izirana n'umuze, izirana n'umugera utubuza kwinyagambura, izirana n'umugera utuma tutaririmba uko twabishakaga ngo tugire wa muriri dusanganywe. Nkabifuriza iyo noheli rero, nkabifuriza ko Yezu turi bwizihize ivuka rye aza akatubera umuganga, agakorana n'abaganga, agakorana n'abandi bose kugira ngo aturinde anadukize ku barwayi. Noheli kandi ndayifuriza abatwumva bose, abadukunda cyane cyane, ariko nkabifuriza n'abatwanga. Burya iyo ukunzwe na bose uba ugiye kwitaba Imana. Ukwanga burya tumukora kugira ngo agukunde. Burya rero burya umuntu wese ufite urwango mu mutima we ajya amenya ko burya aba yiyanga, kuko abatera inkunga uwo yanga akamutera gukora. Ubwo rero abatwanga cyangwa se abaturwanya ngenda bifuriza noheli nziza. Nkabifuriza ko Yezu bavukiramo kugira ngo ako kanyama k'urwango bagerageze kwegera umuganga ukunda kubaga akabavanemo, maze abateremo akakandi k'urukundo, ariko Yezu Kristo ugiye kuvuka, Yezu ko yitwa rukundo. Bose rero abo mbifurije noheli nziza, kandi nkifuriza noheli nziza cyane cyane abantu bose, abakristu bose, aho bari hose, aho basengera hose, bagire noheli nziza. Noheli nziza nkayifuriza n'abayisilamu, nubwo batabyemera simbizi, ariko ubundi bakunda kuvuga ngo umuhanuzi Isa, ubundi bavuga Yezu. Nabo ndabifuriza noheli nziza, kimwe n'uko nabyo bagize irayidi batwifuriza iryo rayidi. Ubundi abantu twese aho turi hose, ariko cyane cyane Abanyarwanda, kuko burya ujye kurisha ihera kandi uko twitwa Rwanda All Stars, ndifuriza Abanyarwanda bose kubona iyo nyenyeri ari Yezu Kristo ugiye kuvuka. Urakoze cyane. Indirimbo uri bubature kugira ngo se kuzibatura bumve ko zibagezeho naho bari. Icyo nababwira, umuntu uri mu rugo rwose urizihirwa, haguruka tambe, natwe niba na ngombwa baraza kubidufasha mu buhanga bw'ibyuma badushyiremo tuze guhaguruka nta kibazo. Turabanza dusingize, turirimba umwana ugiye kuvuka, babyumve kandi bibacengere cyane rwose.
twizere tudashidikanya yuko munogewe n'izi ndirimbo by'umwihariko indirimbo zatuwe amakorari atandukanye umuntu wese uba muri Rwanda Catholic All Star ikora korari abamo wese iyo ndirimbo abo baririmbana mwese mwaguwe neza abanyarwanda muri rusange ngira ngo mwari benshi cyane ariko nange reka nyituri abataramyi by'umwihariko abataramye abakunzi b'igitaramo cya Isango Star ku rubuga nahoze mbabona murimo ugenda mumbwira ko mwageze harimo uwitwa Jiva Mitwa hakabamo uwitwa Moise Leo hakabamo uwitwa Aderine hakabamo uwitwa Comneston n'abandi benshi bagiye batandukanye ntabwo nabavi muzi ni muzingo ni benshi ndetse mama Nganzo ndetse ni benshi ariko reka ngende nyura mu butumwa bwabashije kuhagera ubundi mu kanya harabura iminota mikeya turagenda tubabwira ubu harabura iminota 6 mu kanya tukagera ku isaha y'isa 5 ubwo hakaba habura indi isaha n'iminota 6 kugira ngo akana Yezu kaze kuvuka aho ngaho turaba tukiri kumwe mu gitaramo gahunda no kugeza saa 7 ubundi gahunda zindi zigakomeza abanyamakuru umuryango mugari wa Isango Star by'umwihariko abanyamakuru mama Isango ndetse na papa Isango bose hamwe abakunzi muri rusange ba Isango Star mwese tubifurije Noheri nziza.